Okay, turagatangiye. Simples, uwo ni Ki ubazaniye katuni mwakareba kuri Gara Comedy. Dutangiranye hano, kumbe uyu uri kugenda mu modoka, hari ikirimo mu modoka, agenda asinzira, yakoze impanuka, feri ya mbere kwa muganga. Dore abaganga bacucubikanye, babyise DJ ku bafatanye na Gara Comedy. Dutangiranye hano ku imashini, hari umuntu umeze nabi ugeza uri mu bagenda, ari mu bitaro. Wa mushoferi twatangiranye hano ku muganga uri hano, aba ari gukora utuntu tw'utumanyeri, akagutekesha imashini ishitura umutima, kumbe hari icyamurebaga. Dore ngicyo ni ishoka, mbanza ari rusoferi wazamutse, cyinjiye mu cyumba cya wa murwayi urwariyemo. Dore ngiki kiribanza kirigorora, kije gukora iki? Murasobanukirwa n'impamvu nahageze. Kanda subscribe maze dukomeze kubaha indi show. Kureba gisigaranye amasegonda mbarwa. Cyaje hano kizanywe n'iki? Murasobanukirwa. Kiza hano kuri bya bimashini bipima umutima, yatangira kirabikinisha, cyakinishije ku muntu, kandi hano umuntu cyaragaciye ka kagozi. Kumbe uyu wari aha agiye kurya aramijyaho. Iki cyaje hano cyihishe hakuno, araza umuntu ameze nabi, cyagiye ku byuma kirabidurubanganya. Ushitura wapi? Ushitura wapi? Ari mu bagenda, kandi ikibikoze ngicyo bagenzi kiregere, kirimo kiracungatunga, sinzi icyo gishaka. Muganga arashituye biranga, agera aho umuntu yitaba Imana, ni ugutanga inkuru ko apfuye. Muganga yasohotse ababaye. Ikibikoze mwakibonye ngicyo, kirimo kiramureba mu idirishya. Kumbe cyaje hano muri morgue, bamujyanye muri morgue. Ikibikoze ngicyo, icyo gishaka ni iki? Cyatwaye roho. Aba ni babandi mujya bumva baza gutwara roho. Dore ngicyo kijyanye roho, kirayijyanye rusoferi. Kumbe cyakomye hano umuturamanukombe, dore ngicyo kiramujyanye. Muganga yababaye, umuntu wabo amaze gupfa. Kumbe hano umuti waramanutse, urabidurubanganya, uramanuka. Kumbe iki ngiki cyabijyanye, kizi ko kijyanye imari, rusoferi yagitumye imari. Kumbe hano hari ibintu biri kwidurubanganya, umuti warazamutse pakajini, umuriro cyarishituye, kizi ko kijyanye imari, kijya muri ascenseur. Shoferi ya mbere no gukatisha kwa rusoferi, kugera hano ibintu byari durubanganyije, ni ibikira. Kumva umugabo amashanyarazi yaramukubise, roho irakijabuka. Ndagiye wana, ntago uri uwanjye, ngwino man, ngwino keza nishoka. Kumbe muganga yaragisekuye. Ni ibiki bibayera? Ayiwe, ayiwe, pakajeni. Kumbe roho yaje yisubiza muri wa mubiri. Bwira ukuntu Imana ikura utuntu twayo yipowe. Mugabo yarabyutse ahanini yera. Kumbe iki kiri gukizwa n'amaguru. Uwo mugabo yarisohokeye, cyaje ugisanga umuntu yigendeye. Rusoferi ni ukuzisi, ni uko Imana ikora ibintu byayo yipowe. Kumbe hano, Mana yanjye, koshota amashanyarazi yakubise inzererezi. Kanda subscribe kuri Gara Comedy, ugume murebe izindi comedy zitwika n'utundi dusobanuye.